reka nkubaze, waba warigeze utekereza aho bavuga yuko Imana ariyo yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose? Nyamara se wigeze utekereza ko igihe yaremaga ijuru n'isi n'ibirimo byose nta mwanditsi wari uhari, nta marayika wari uhari, nta wundi muntu wari uhari? Byakozwe n'umuntu witwa Uwiteka Imana wenyine. Ukuri kuraryana ariko turavuga ntituguhisha, ukuri gutwika nk'umuriro ariko kugira umumaro. Ibyanditswe benshi barabivuga. Iyi ukurikiye ni Ukuri Kuryana official. Ukuri Kuryana official uzajya uyikurikiraho ibiganiro byose biguhishurira ukuri wahishwe, uguhishwa n'amadini, uguhishwa n'abakubwira ko bakorera Imana, uguhishwa n'imiryango n'abandi benshi bitwaje igitabo cyitwa Bibiliya. Tuzifashisha Bibiliya tuguhishurira ukuri kose wahishwe utari kuzigera umenya iyo udahura n'iyicano Ukuri Kuryana official. Uku kuri uzakugezwaho uko byagenda kose, tutitaye ku ngaruka n'imbogamizi twahura nazo. Tuzakomeza kuguhishurira ukuri uko bukeye n'uko bwije, ubundi nawe usobanukirwe. Uyu munsi tugiye kukugaragariza uko byamera kose ibihamya bikwereka ko Bibiliya ari igitabo gihimbano cyahimbwe ku nyungu za bamwe kugira ngo cyungure bamwe, abandi kibakeneshe, kibarindagize. Turakoresha Bibiliya atari amagambo yacu gusa, ahubwo amagambo ya Bibiliya niyo agiye gukoreshwa kugira ngo akwereke ko Bibiliya ari igitabo kidafite ukuri namba, kidafite n'icyo cyamarira abakizera. Mbese witeguye kujyana natwe? Reka nkubaze, waba warigeze utekereza aho bavuga yuko Imana ariyo yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose? Nyamara se wigeze utekereza ko igihe yaremaga ijuru n'isi n'ibirimo byose nta mwanditsi wari uhari, nta marayika wari uhari, nta wundi muntu wari uhari? Byakozwe n'umuntu witwa Uwiteka Imana wenyine. Uwiteka Imana wenyine ajya kurema, nta muntu, nta marayika, nta satani, nta kindi kintu na kimwe cyari gihari. Ariko mbere y'uko arema hari inama yari yabaye irimo utangirira igice cya mbere umurongo wa 26 avuga ngo tureme umuntu, aho bigaragara yuko zari zirenze imwe zipanga ibyo kurema. Nyamara mu kurema byo handitse ngo uku niko kuremwa kw'ijuru n'isi ubwo byaremwaga ku munsi Uwiteka Imana yaremye w'isi n'ijuru. Biri mu gice cya 2 cy'itangiriro umurongo wa 4. Uwiteka yabikoze wenyine, nta wundi muntu wari uhari. Noneho igitangaje, iyo ugiye kubisekuruza ugakomeza, abantu bakomoka kuri Adamu ntibigeze bamenya ibyo mu irema. Abantu bakomoka kuri Seti ntibigeze babimenya. Abakomeje bagenda bavuka nyuma y'uko Kayini akora icyango cyo kwica Abeli ntibigeze babona inyandiko. Ariko bigeze mu gisekuruza cya vuba cyane nyuma ya ba Aburahamu, nyuma yo kurimbuka kwa ba Nowa, witwa Mose aravuka. Uwitwa Mose yaje nyuma y'uko za Sodomu na Gomora zarimbutse, nyuma y'uko umwuzure wo kwa Nowa wabaye. Nyuma y'ibyo byose nibwo haje kuzaduka umuntu witwa Mose, nawe wavutse mu buryo ngo bugoye. Uyu niwe wanditse ibitabo ngo 5, ibyo bita Tora cyangwa se ibitabo by'amategeko 5: Itangiriro, Kuva, Abalewi, Kubara, Gutegeka kwa Kabiri. Ibi bitabo ngo byanditswe na Mose. Mose agiye kubyandika akora detaye y'uburyo Imana yaremye, ukuntu umuntu yacumuye, ukuntu umuntu yaje gucibwa muri Edeni, ukuntu abantu bambaye ubusa, ukuntu abantu bihishe mu gihuru, ukuntu inzoka yayobeje umuntu, ukuntu ibyo byose byagiye biza. Ni nawe wanditse uko kwa Nowa harimbutse, ukuntu Nowa yinjiye mu nkuge, ukuntu Nowa yavuganye n'ikiyoni, ukuntu yavuganye n'inuma, ukuntu yinjije inyamaswa. Nzababwira ibya buriya bwato cyangwa iriya nkuge yo kwa Nowa, muzipfuka amatwi.
ibibazo biri mu kibazo cyerekeranye no kurimbuka kwa Sodomu na Gomora, ibintu byerekeranye n'umwuzure wo kwa Nowa. Umunsi mwabyumvise muzibaza ngo ese iyi Bibiliya mu by'ukuri igamije iki? Ubundi Bibiliya imaze iki? Rero hano reka turebe ikintu gikomeye cyane aricyo cyitangiriro ryo gusenya imyumvire ipfuye iri muri Bibiliya. Bibiliya ntabwo ibi bitabo bitanu byaba byaranditswe na Mose, iki nacyo ni ikinyoma, ahubwo Bibiliya uwayanditse tuzamugeraho. Ninde wanditse ibitabo bitanu byitwa Tora? Ninde wanditse ibitabo bitanu byitwa iby'amategeko? Kubera iki bavuga ko ari Mose? Mbese Mose yanditse ibitabo bitanu koko byo muri Bibiliya bibanza? Reka turebe. Hari aho Yesu nawe ubwe yabihamije. No kuvuga ngo iyo usomye muri Yohana igice cya 5 umurongo wa 46 umurongo wa 47, hari aho handitse ngo kuko iyo mwemera Mose mwari kunyemera nanjye kuko ari nge yanditseho, ariko niba mutemera ibyo yanditse muzemera mute ibyo mvuga? Uyu ni Yesu wabyivugira, aravuga ati niba mutemera Mose nanjye n'ubundi ntimwanyemera, ariko se mwakwemera Mose mukanga kwemera ibyo yanditse kandi ari nge yavugaga? Uyu ni Yesu wabyivugiye hariya muri Yohana igice cya 5 umurongo wa 46 n'umurongo wa 47. Mbese Yesu yemeza ko Mose yanditse ibitabo bimuvugaho? Muri Yosuwa igice cya 8 umurongo wa 31 n'umurongo wa 32, hari ahavuga ngo nk'uko Mose umugaragu w'Uwiteka yategetse Abisirayeli nk'uko byanditswe mu gitabo cy'amategeko ya Mose. Bivuze ngo ibitabo by'amategeko ya Mose ubwabyo birahamywa muri Bibiliya rwose ko Mose yabyanditse. Ndetse mu cya 2 cy'ibyo ku ngoma igice cya 34 umurongo wa 14, bahishura igitabo cy'amategeko cy'Uwiteka yari yarashyikirije Mose. Nabyo bigaragaza ko Mose yanditse ayo mategeko, ndetse n'amategeko 10 bivuga yuko Mose ari we wayahawe ngo yageze ku Bisirayeli. Hari ibisobanuro biri outside the Bible cyangwa se biri hanze ya Bibiliya. Abayahudi n'Abakristo basanzwe bemera ko Mose ari we wanditse Itangiriro, Genesis, Kuva, Abalewi, Kubara ndetse no Gutegeka kwa kabiri, ari byo bitabo byitwa iby'amategeko. Ariko kandi ibice haho urupfu rwa Mose ruvugwa mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 34, ndetse bakavuga uko yapfuye nuko yahambwe nuko yaburiwe irengero. Ibi byose ntabwo bigaragaza ko Mose yanditse biriya bitabo cyangwa se ari we wanditse igitabo cyitwa ivugurura amategeko cyangwa Gutegeka kwa kabiri. Ntabwo Mose yari kwandika ngo amenye uko yapfuye ndetse amenye ko anahambwe, narangiza anamenye ko nta n'uwamenye imva ye na bugingo n'ubu. Nimumara gutekereza kuri ibyo bintu muzandika muri komenti mutubwire uko mubyumva. Ikindi mbabwira, kora subscribe, ukore share, ukore like. Ibi biganiro mu bisangize n'abandi bantu bafite ikibazo cyo gukomeza kubeshywa n'ibi bitabo bya Bibiliya. Hirya tuzabona intsinzi y'ibi bibazo twashyizwemo n'ibi bitabo ndetse n'abayejenti babikwirakwiza. Wakoze gukurikira Ukuri Kuryana official. Ibiganiro bitaha tuzakomeza kubasesengurira byinshi bibagaragariza ukuri duhishwa, ndetse tuzagera naho tubabwira impamvu guhishwa, ndetse tuzababwira n'impamvu ibi bintu twahisemo kubishyira habona. Ariko kuri nubwo kuryana gukwiye kuvugwa. Ibihe byiza, bye. Ese n'ukuri cyangwa amagambo y'abasogokuru, turasobanura tutitaye kuba babesha, turavuga ukuri nubwo kuryana n'igikomere, ntiturabapfayo ngo turabasesenguzi, ibyanditswe tubihindura urumuri, ukuri ntigupfukiranwa nubwo kwanga ukuri ari cyo byoroshe. Ukuri kuryana.